Ubundi icyo ni cyo abareba bategereje. Ibyo ni nabyibike. Oya, ingengo y'imari ubu nta munyarwanda utayizi. Ariko njye nayicaringa, ariko ubwo reka duhere ku wenda ku Hera byaganiriye ku mbere. marira. Yego, nta munyarwanda utazi ko bari miliyari Hera ku 2. Amosozi. Amosozi. Yaratorotse rwose. Aho. Amarira ya Roje na Tadeyo. Ariko mukagereza ngira ngo wenda ayo marira abantu bashobora kumva tubivuga bakagira ngo ni ukukabya cyangwa se ntabwo byabaye, ariko rwose bararize pe. Icyo nicyo dushaka rero mu cyumba. Niki cyatumye Iki ibyo bintu biba? cyumba, iki cyumba cyabanje gusohorwamo Robert Ngabo, gisohorwamo Eric Gisa Irambona. Ariko buriya Robert ntazi ko ari umunyamakuru, byose ari kubishyira hanze, ni impamo. None se Matico yazize iki? Aha ari gutanga Na Liliane amakuru. None se Liliane yazize iki? Ye. None se Eric, ubwo ndavuga Matico yazize iki na Irambona? Kandi abo bose ni abakozi bahoraho. Ni abakozi bahoraho. Abakozi bose barabasohoye. Ariko urumva igikorwa cyo gusohora abantu bari bicaye bavuga ati: "Robert hanze." Ese Gakwaya we Liliane yarasigaye? hanze. Eh? Gakwaya we yarasigaye? Gakwaya. Ni abakozi barasohotse. Gakwaya agomba gusigara ko bari bagiye guperezanta n'ibyo by'akanyira rero kubivugaho. Biri mu bintu buriya byatumye na Tade arira ngo twabyinjiyemo. Baramubwiye bati: "Wowe Tade, kuva wafata ubuyobozi nta kintu tubona kizima wakoreye ikipe." Rwose. Ari bande bamubwira se? Baravuga ubwo ni inteko rusange. Ni inteko rusange bimubwiraga. Baravuga ati: "Dukurikije icyo wari wazaniwe uba perezida, nta kintu tubona wakoze. Ushobora kwitakana ngo board ntacyo yakumariye." Ubwo bagendaga bareba inzego zombi, board na executive. Bakubita hakurya, bakubita hakurya. Bakubita hakurya, bakubita hakuno. Ariko hakuno kuri board, umuyobozi wa board ntawe wari uhari. Paul Muvunyi. Yaradereye. Bari Hanze. yaranabibabwiye yuko Hanze rwose. yabibabwiye mbere rwose ko atazaba ahari. Marekani. Binjiye bakizi Zunze icyo Ubumwe kintu. za Amerika, sha. Yibereye Ni USA. USA. Niwe yibereye Paul Muvunyi. Yibereye muri Amerika rwose. Ubwo inkoni yagomba gukubitwa zakubitwaga wenda bamwungirije, urumva? Ubwo ni Rwagacondo? Ariko inkoni nyirizina Prosper. zari Oya. zerekeye Ubwo ndavuga muri board. Muri board. Ni Ba Rwagacondo. Rwagacondo. Na ba Mure na ba Abdallah. Kandi urumva inkoni zabakubiswe n'inka kubera ko Rwagacondo niwe wari uyoboye inama. Dr Emile Rwagacondo niwe wari uyoboye inama. Ubwo rero ibiganza Perezida byinshi baba mugiye byari kuri perezida. Hari Bavuga bati kiberi ibintu nepakubwiye Gakwaya ngo umuryango Wari warawusohotse. uhari, nibyo nikubwira njye. Buriya ari bubigere, ntabwo yari ahari. Bamugaruye yagiye muri presentation. Ukuntu imeze. Abantu nabonye ntabwo Gakwaya yari ahari. Bariya bantu Uwitwa umukozi wese uko bimutse bava Kicukiro Aha, urakoze bagiye Remera Axel. kuri contrôle. Abandi bajya mu nzu. Bangabo. Baragiye. Bande bose, Nta bande n'umwe. bose, iriya nzu, Yarabwiye ati, iriya ofisi "Urimo." icyareyo bose basohokeye rimwe. Niyo mpamvu nababwiye ngo kwa Ujumuru. Uku ni ukwitereka twese, buri muntu, yego. Gakwaya agomba kugumamo, ariko niba Gakwaya nawe yarasohowe, urumva ko byari bikomeye. Hasigayemo abayobozi bakuru gusa. Urumva ko icyo bari bagiye kuvugiramo bagiraga ngo hataza kugira uwumva Bigume hagati uwumva ari gêné. Ari gêné. Kuko umuntu w'umugabo kurira areba wenda nka Robin aho ngaho byari kuba bisa naho bisa nabi. Urumva hari hasigayemo ba bandi bakuru, abayobozi bakuru. Urumva rero nk'uko ndi kubivuga, Tade ni we bose barebaga bavuga bati: "Ikipe ni iyawe, byose ni ugomba kubibazwa." Ubwo urumva rero Tade bamushinja amakosa yakozwe yose. Bamushinjaga ayo Urumva makosa. Tadeyo rero, urumva Tadeyo bamushinjaga cyane cyane ko ibintu yabigize ibye, abikora ku giti cye, nta n'umwe agishije inama. N'aba bagabo ba Prosper bavuga yuko ari nacyo uko kutumvikana nyine, bamubwira yuko ibintu ntawashaka kugisha inama, yahisemo itangazamakuru niryo agisha inama. Nta muntu wo muri komite ye ashaka kwicaza ngo amubwire igikorwa n'ikigezweho kuri buri kimwe. Tadeyo nawe mu kwisobanura cyangwa se mu gufata umwanya yagiye yerekana ko nabo batamubaniye, anasobanura kuri iki cyatumye ubwumvikane butaba bwiza hagati ye na visi perezida, avuga Prosper. yuko bo batamubaniye, ari abantu batamubaye hafi, ari abantu ahubwo banakoraga ibyatuma ekipe cyangwa se we ibyo akora bitajya mu ngiro. Icyo kibazo, kuko urumva habagaho no kuvuga ngo abantu kutumvikana kwabo gushingira kuki? Ese kubera iki Prosperi byitwa kutumvikana na Tadeo? Ese kuki Tadeo Prosperi mutumvikana? Tadeo mu gusobanura yagiye asobanura buri kimwe, asobanura kuri case ya Aimable, gusuzugura cyangwa se kuba.